nifuza guhura na perezida wacu w'u Rwanda nkamwereka ibyo nkora kishi. Natangajwe ko navutse mfite impano nkora siporo nkumva ndishimiye. The Choice Live.
Reka nizere ko umeze neza ahantu hose uherereye mu duce dutandukanye twinshi two mu Rwanda ndetse no hanze yaho. Amazina yanjye nitwa uw'ababyeyi Sonia Lola, nkaba ngo wayikaze mu kiganiro cy'uyu munsi muri The Choice Live. The Choice Live y'uyu munsi rero tukaba turi I Murambi, akarere ka Kicukiro mu murenge wa Gatenga. N'ukuri ndagira ngo mbabwire ko twisuriye impano yigendera. Dukunze kubona abantu benshi bagiye bafite impano nyinshi zigiye zitandukanye, kuririmba, kubyina ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Gusa uno munsi noneho nabahinduriye, mbazaniye indi mpano ikora ibintu bijyanye na siporo. Reka noneho ndeke kujya mu magambo menshi, noneho mbanze muhe ikaze. Ni umwana ufite imyaka 8. Guys, this is really amazing kubona umwana ufite imyaka 8 akora ibintu nk'ibyo tugiye kureba. Ndetse kandi abenshi mushobora kuba mwaramubonye ku mbuga nkoranyambaga za hano mu Rwanda ubwo yari ari mu gitaramo cya Jens Comedy. Abantu bagiye bafata utuvideo bakadusharinga ku mastati, kuri Instagram, TikTok n'ahandi, bitewe n'ubuhanga ndetse n'ubumenyi uyu mwana afite mu bintu akora. Reka rero muhe ikaze ubundi atangira twibwira. Sindi kumwe n'umwana gusa, kandi ndi kumwe na coach we, nawe arahita twibwira. Sheri bite? Nziza. Amakuru? Meza. Umeze neza? Yego. Ngaho tubwire witwa nde? Nitwa Impano Isimbi Queen. Impano Isimbi Queen? Yego. Urabizi ko ufite impano? Yego. Oya, urabizi ko ufite impano ariko uvuga cyane? Yego. Ufite iyo impano? Ya siporo. Okay. Reka noneho twakire na coach we atwibwire. Coach wiriwe neza? Wiriwe neza. Yego, uratubwire amazina ubundi dukomeze. Nitwa Habimana Jean de Dieu. Yego. Akaba ari njye coach wa Impano Isimbi Queen. Ego. Aha, wenda ushobora gutangira utubwira ese Impano Isimbi Queen watangiye kumukocinga buno buryo bwa siporo ryari? Mbo, uburyo natangiye kumukocingamo hari muri guma mu rugo. Uyu mwana namufashe afite imyaka 4. Ubwo umubyeyi we yamunzaniraga. Ego. Yamaze kubona yuko afite ubumenyi kuri iyi siporo ya contortion yingi muri kubona. Ego. Natangiye muri guma mu rugo afite imyaka 4 n'igice. Yego. Hari abantu benshi babonye iyi mpano wenda bakaba bayitiranye na acrobate cyangwa se yoga. Wenda nkawe nka coach ushobora kudusobanurira ubundi ubu bwoko bwa siporo niba bwita gute n'ibindi bintu byose waba ubizi? Urakoze, ikibazo cyiza. Ubu bwoko bw'iyi siporo ni bayita contortion, ikaba ibarirwa mu mukino wa acrobate. Yego. Acrobatique ni ikintu kigari. Yego. Harimo imikino myinshi itandukanye. Uyu mukino utandukanye n'uwo bita yoga. Uyu mukino bita contortion, akaba ari uburyo bwo kwigorora mu buryo budasanzwe. Aho utandukaniye na yoga, yoga n'umuntu mukuru yayikora. Yego. Umuntu mukuru akayikora mu buryo bwa meditation, mu buryo bwo refreshing, utekereza neza ukagezaho umutsi wawe ugera. Yego. Ariko iyi mpano yo biratandukanye cyane. Kuko iyi mpano yo ushobora n'abantu bake hano mu Rwanda urebye nk'abantu bayikora. Ni umuntu nzi n'umwe gusa, n'umuhungu wa w'imusanze ugerageza kubikora, ariko uyu mwana we ari ku rundi rwego rurenze urw'abandi. Impano aha ugiye kutubwira ese nyine iyo uyu uri gukora zira siporo ntago uba wumva uri kuvunika? Oya. Ntabwo ujya wumva se wenda nka hano cyangwa se ku mugongo ukumva hari ikibazo uhafitemo? Oya. Okay, mbere wenda yuko uhura na coach, wari waratangiye kubikinaho cyangwa coach niwe wagutraininze akakwigisha kuva ku munsi wa mbere? Narabikinaga. Warabikinaga? Ninde wari waratangiye kukwigisha? Narabivukanye. Wavutse wumva ubishoboye? Nta n'ahantu se wigeze ubyigira wenda nko kuri televiziyo cyangwa? Oya. Waravutse wumva bikurimo? Okay, mama wawe se ukimara kumubwira ngo mama, mama wigeze umubwira ko ufite impano? Nabyo wigeze umubwiraho? Oya. Ariko arabizi, ubona abizi? Yego. Nase iyo uri gukora nka zira siporo zawe ubona mama wawe nyine ameze ate? Ubona byishimiye? Yego. Ntabwo se mama wawe wenda yigeze akubwira ngo umwana wanjye biriya bintu ni bibi uzabireke? Nta n'imikunyafu n'inkoni yigeze kuzitagura? Yarankubise.
ariko kukubwira ngo bireke waje kumubwira gute kuyango noneho akure kujye wisanzura naje gukura abona ko ntazabireka arandeka ndakura arakurekura kora nese kwingaho nyibwirira iyo uganirije mama wawe ukamubwira ngo mama ngiye kujya gukora sport abyakira ate akubwira ngo iki kirango nambara ngende akakubwira ngo ngende okay usibye mama wawe se wenda urumva ko mama wagushyigikiye sibyo ni uwuhe muntu nyine w'iwanyu ukubwira nyine ukabona koko aragushyigikiye basaza wanjye ufite basaza bawe bangahe babiri mushiki wanjye vuga cyane none se byagusabye igihe kingana gute sibyo kugira ngo ube ugororotse bigeze hariya umunsi narabikoraga okay none se ko ni waheri umaze igihe kingana gute ukocinga ibi bintu uyu mwana akora okay usibye we ku giti cye gusa ariko umaze igihe kingana gute muri iyi kariyeri yo gukocinga bo iyi kariyeri nyimazemo igihe kinini kuva 2012 kuko ibi bintu noza n'ubundi mbifite impamyabushobozi yabyo nk'abana ratozaga mfite CV nini mu gatenga ku bigo by'amashuri no mu Bugande na Mugongo naho naratoje mu kigo cy'urubyiruko cyaho na Setandere Nyamirambo urumva yuko mfite CV nini yo gutoza ibi bintu ni ibintu mfitiye experience mfite na n'impamyabumenyi nakuye muri sirikorito yo mu Bubiligi ese uretse queen wenyine wenda hari uko akorewe twabashije kumenya hari abandi bana ufite ukocinga ambo urareba yuko mbo natozaga kurubate mu gatenga irasenyuka kubera kunaniza ndanye ndavuga ngo reka ndebe uburyo nakora ibyanjye ariko aka kanya ndi gutoza uyu mwana wenyine kuko abandi ngerageje gutoza mambona na gahunda bafite niyo mpamvu mba mvuga ko uyu mwana nyine ni impano ye ni ibintu bimurimo kuko ari ibintu bitari impano ntabwo twa tugeze iki gihe tukiri kumwe ni ibintu akunda ni ibintu yiyumvamo ngarutse no ku babyeyi be baramushyigikira nimba mama wari we wateye intambwe yo kugira ngo aze kundeba bitewe n'uko yabonaga uyu mwana abikora mu rugo urumva yuko ababyeyi be baramushyigikira cyane uriya nta kintu kibaho kubera nta mpamvu nimba ababyeyi be baraje bakande bakavuga ngo uyu muntu ushobora kudushyirira umwana wacu ku rwego ni ukuvuga yuko baramushyigikiye cyane yaba papa we yaba mama we bose babikunda kimwe kuko bazi yuko byanga bikunda hari aho bizamukura bigire nawe bimugeze uriya ni nawe mpamvu Imana ikora ibintu kuba twarahuye byonyine ni uko buriya hari umugambi w'Imana hari aho nawe bizamugeze nuretse kwi si watangiye muri korona ngatubwire ni iki kintu wakoze kikagushimisha muri sport ukunda kandi wiyumvamo natangajwe ko navutse mfite impano nkakora sport nkumva ndishimiye uriga yego ujya ukora sport abana bari kukureba abana mwigana yeah panambaye ship abarimu se ntabwo bazi ko ubasha gukora sport ntibake babizi nese nyine bari bakubwira ngo kwinguri gukora neza ok uba wumva ushaka noneho kuzakora iyi sport kugeza ryari kugeza ku rwego rwo hejuru umuntu se aramutse akubwiye ngo ngiye kugutera inkunga wabyishimira yego
None se kwi niki ubona muri urugendo rwawe rwa sport niki ubona kikubera imbogamizi niki ubona kikubangamira niki ubona nyine gituma utisanzura cyangwa se gukora nk'ibintu uba wiyumvamo nta kintu wenda kijya kigucallenginga ngo uvuge ngo hano hantu iyo nza kuba mfite ikingi kibyo ari koroha Okay, ngaho ugira ikintu sibyo ubwira ababyeyi bawe by'umwihariko mama wawe nk'umuntu uba waguherekeje sibyo umubwira ikintu cyiza sibyo mama ndamukunda uranamushimira Ese niki wasanze cyiza muri mu gukora ino sport iki kintu cyiza wabonye cyo gukora sport Sport imaze kwi Ko rero reka tubashimire na za Olympique Uyu mwana agiye tuko twazana medo kabisa mm. yazana medo kuko ibintu akora biri ku rwego rwo hejuru ku myaka afite atangiye gufashwa angana gutya yazajya kugera mu myaka ibiri iri imbere yonyine ni imyaka ibiri gusa abonye ubufasha yego kuba turi ku rwego rwagenda tukazana imidari hari ikomeye cyane yego eh ubuse nk'umuntu bashinze uyu mwana ntago ujye ugira ikibazo cy'uko wenda ashobora kuba yabivunikiramo cyangwa se akababariramo gasanga ibihombo bigiye kuri wowe niyo mpamvu nyine ubundi na sport itabamo imvune n'imanuka ibaho bishobora kubaho nago avuga ngo ninuze sport zose zibamo imvune uretse yuko ni gake cyane kuko iyo utangiye ugenda uzamura revo y'umwana bitewe na nuko ngakuriya mba mukoresha ibintu byo hejuru nuko mba narabanje kubisuzuma mba ni kubyiyumva mu muringiye ko nahantu yajya kereka ari nk'impanuka nagira kereka naba mfashwe nigira ariko ntabwo ni gake cyane imvune ubwo yaza ari nk'impanuka ariko si ntabwo nabihamyuza amahirwe nkakangaye nka gatanu ku ijana yego ko reka rero tubashimire ubwo uyu mwana afite tala kandi tunizera ko izakomeza gukura ndetse ngira ngo wenda hari n'abantu benshi bagiye bamubona bashaka kugira ibintu byinshi bashaka kuba bamufasha wenda wavuga nimero yawe cyangwa se nimero y'ababyeyi abazasha kuguhamagara bakaba bakuvugisha bo reka mbanze mvuge nomero ndavuga nomero yanjye ndanavuga n'iy'ababyeyi ndavuga nomero yanjye kugira ngo umukeneye yaba kumufasha muri show no kumuha akazi rega bamuhe n'akazi afite entertainment ikomeye cyane no kumuhereza akazi agashimisha abantu ya muri anniversaire yaba mu marodi show yandi n'ibiki byose wahi no muri stade sejo bundi duserebura wenda umusaza yatsinze ko batamuhereza tukanishimira yuko umusaza yabonye abantu intsinzi bamuhe show tugaragaze iyi mpano yacu ngiye kubahereza nomero yanjye ni 07/8/81/26 ndayisubiramo 07/8/81/26 reka nyuze usuze nomero y'ababyeyi wawe urayize mu mutwe nayo wayitanga ya mama we nayoze reka ndebe muri fone mu gihe uri kureba noneho nimero reka na Queen atubwire ikintu yifuza atubwire ikintu ari kwiyumvamo aka kanya si byo Queen ngaho atubwire
ndifuza guhura na perezida wacu w'u Rwanda nkamwereka ibyo nkora kishi icyo nicyo cyifuzo cyonyine perezida w'u Rwanda uramuzi ngatubwira izina Paul Kagame tape nese uramutse uhuye na perezida kakanya wumva wa nyine wakora iki cyangwa se wamubwira iki niki kintu cya mbere abanza kumubwira Ugoreka mbahe nomero y'umubyeyi w'uyu mwana kugira ngo hari nk'ubundi bufasha bashaka kumufasha cyangwa ikindi bamuvugisha nawe 0 7 19 7 9 9 6 0 ayisubiramo 0 7 19 7 9 9 6 0 bamwita mama Queen Okay coach reka rero tubashimire ubwo mwakoze kubwo umwanya wanyu Queen courage sibyo uzakomerezaho utera imbere ndetse ukomeze unashimire n'ababyeyi sibyo bakwemerera ko ushobora kuza hano Ego reka rero namwe mbashimire mwakomeje kubana natwe ndetse no gukurikira ikiganiro amazina yanjye ari w'ababyeyi Sonia Lola uno munsi twari turi I Murambi twasuye umwana ufite impano ya siporo ngira ngo coach we yabitubwiye yatubwiye ubwoko bwa siporo igihe yatangiye kumutoza ndetse n'umwana yatugejejeho icyifuzo yuyumvamo mu mutima cy'uko ejo cyangwa se ejo bundi ageze amahirwe yahura na perezida Paul Kagame perezida w'u Rwanda ka rero mbareke mukomeze kugira ibihe byiza the choice na utaha bye bye the choice live